ariko nyine mu byukuri turababaye cyane tubuza akazi niho twakoreraga kari akazi kacu none icyo twasaba nyine mwadufasha mukatubwira nk'abantu b'abayobozi ndo bakadufasha ariko nyine turababaye ntawe dusigaye bwadufasha bukajya icyo bwadusayidira kubera yuko se tubuza akazi twari abakozi niho twahahiraga rero badufasha pe kubera ko turababaye cyane turi mu gahinda gakomeye twasanze nyine hagenze gute numva ni ibintu bibabaje muri make inkongi yatangiye mu saa tanu gutyo iturutse muri purafo tugiye kubona tubona umuriro urimo uraka ntabwo twavuga ngo ni iki cyabiteye ntiturabimenya ariko ubwo umuntu uza bari bukore turaza kumenya icyabiteye kuri asiransi yo turayifite asiransi twakoreshaga asiransi hari ibintu ndayifite hari n'iy'inyubako isoko ryose riri muri asiransi ni inkongi ngo yatangiye ahagana saa tanu z'amanywa kuri uyu wa kane aho babonye inkongi bavuga ko byaturutse muri purafo hejuru icyo bashingiraho bavuga ko yaba ari inkongi yatewe n'umuriro w'amashanyarazi igice cyo hejuru cy'aka kabari kazwi nka Wakanda kirashya kirakongoka n'ibyari birimo ndetse n'igice cyo hasi kiribasirwa ariko mu buryo budakomeye ubwo twahageraga bamwe mu baturage babonye iby'inkongi bavuze ko iyo polisi iza gutabara bwangu byibura hari ibyari kuramurwa ngo ariko kuri ubu ngubu basanze byose byamaze kuba umuyonga ni umukozi wo muri Wakanda mu by'ukuri turatubona inzu irafashwe situze aho biturutse tuba twabyita gute ariko tubonye umuriro waka tugerageza kuzimya tuzana fire extinguisher zangaze ubusa ariko igitangaje ni uko twagerageje guhamagara bigitangira kwaka twemera tugakoresha emergency call z'abashinzwe kuzimya umuriro ariko twahamagaye bimara umwanya munini cyane bitabataraza njye namaze kuri telefone iminota icumi namamagara batitaba emergency call batitaba ariko baje kuza ari uko umuriro wari wageze kure cyane hangiritse nk'agaciro kabo k'ibintu bingana iki ni byinshi cyane kabisa sinabibona mbere yanjye menshi byinshi cyane byangiritse cyane ariko mufite ubwishingizi bw'inkongi y'umuriro mu gihe atari cyo ubwishingizi bwabafasha ku buryo ngo nta kintu twatabaraho twangiritse ni byinshi cyane ni ukuzimya gusa umuriro cyonyine iki gisata turimo cyakorerwagamo iki ikintu gice turimo kakorwaga nk'akabari bari andi resito yitwa nk'abakanda nibyo byakorerwagamo mwihangane kabisa nta kundi upangiye muraho neza urihangana tuganire yego turaho neza guhindukira gutya mbwire ku bijyanye n'inkongi yatangiye ite murakeka ko yaba yatewe n'iki ntabwo tuzi ikintu cyayiteye twabonye turimo hano indani umuriro turimo muri kontwari umuriro wazamutse hakurya ari akariro gakeya ubwo dufata kizimyamoto tugiye kwizimya noneho hahita hagurumana hose harafatwa ubwo niko twagenda duca dutabaza polisi nko kugera hano basanga ibintu nyine byarangiye ku ruhande rwawe wari usanzwe ukoreramo hano nkoreramo hano muri Wakanda vila urakeka iyi nkongi y'abatwe ni ntabwo tuzi ikintu cyayiteye pe twese turi mu hano indani na ba bosi pe twabonye gusa ahantu hagurumana haka ntabwo tuzi n'ikintu cyateye nta muntu umwe abasuderi bari bahagaze bari bibereyemo hariya hirya twari dufite ibikoresho biyizimya ariko biranga byabaye bikeya cyane ugereranyije handitse nk'agaciro k'ibintu bifite amafaranga mpangayo ugereranyije tugiye mu manyagwa ntabwo umuntu yanayabara amafaranga menshi cyane menshi abaho menshi wumva ati ni menshi abaho cyane ni menshi cyane ntabwo umuntu yabara usibye Wakanda bar hari ahandi hahiye isoko cyangwa hari ikindi gice kibasiye ni hano honyine y'isoko ntabwo ryigeze rifatwa ni muri Wakanda vila hari utubwiye ko ubwo polisi iza gutabarira igihe byibura hari ibyari kuramuka ariko ngo byose byashize nta kintu na kimwe cyagize nk'izo cyasigaye nicyo twari kuramura nta na kimwe cyaramuye mata wowe inkongi yabaye iri iyi nkongi yabaye ndi kurya hano kuri resitora y'ahangaha tubona umwe turatumutse ari mwinshi cyane nahise mfata telefone ndaza ndiruka ndareba mbona nyine ni bari iri gushya mfata telefone nahamagaye polisi
cyokora bamfashe iminota 7 ishize babwira uko bimeze bambaza hariho ndabarangira barambira tereka baze buhereze ubufasha arinde kwi restaurant turimo kurya na urabona ko iyo baza gutabarira igihe by'uburahari byari kurokoka iyo baza kirika ibintu byari kurokoka kuko nge nabahamagaye iminota 7 ngo bagiye bamfata iyo baza kirika byari kurokoka nta kintu barokora murabona ukuntu ibintu bimeze ahangaha rwose bamwe mu bakoraga muri aka kabari bifashe amapfubyi ngo kubera yuko ubu bamaze kuba abashomeri bagaheraho basaba ko leta yakagombye kugira icyo yabafasha ntago nakeka icyayiteye kuko nanjye nabisanga byabaye ariko nyine mu by'ukuri turababaye cyane tubuze akazi niho twakoreraga kari akazi kacu noneho icyo twasaba nyine mwadufasha mukatubwira nk'abantu b'abayobozi hano bakadufasha kuko nyine turababaye ntawe dusigaye bwadufasha bukajya icyo bwadusayidira kubera yuko se tubuze akazi twari abakozi niho twahahiraga rero badufasha pe kubera ko turababaye cyane turi mu gahinda gakomeye twasanze nyine hagenze gutyo mbaye n'ibintu bibabaje muri make ku ruhande rwanyu mwakoreraga hano muri nk'abakozi bangahe twari nk'abakozi bagera nko kuri nka 30 kandi twese niho twahahiraga bari na ibibazo bitubayeho niyo no gusaba ubufasha niyo leta ikadufasha kuko ntabwo dufite ku mwaka twabyifatamo natwe turi mu bantu babonye hano bagitangira gushya bagiye kubona umwe tugeze hejuru turaza turatanguranwa turazenye ariko urabona ko ibyinshi byamaze kurangiza kwangirika ubwo ni ukureba ko ino nyubako iri mu bwishingizi wenda akagira ikintu babafasha kurabona bahuye n'ikiza gitunguranye no mu isoko hararimo ibintu byangiritse amaduka amwe n'amwe yari mu isoko twasohoye tumena hanze amaduka twamennye bimeze nabi mbese muri make urebye ni ibintu tutakiriye neza kuko ni ibintu byari bidutunguye nkamwe nk'abanyamakuru ni ukudukurikiranira mukareba mbese ni igiki cyaba cyateye ino nkongi kugira ngo ize gutya itwika ahantu gutya byaturutse kuki ibyo bintu namwe mudugumye mudushakashakira amakuru mumenye se ino nkongi yaturutse kuki kugira ngo bigende gutya yego murakoze cyane ku ruhande rwa nyirakabari nubwo bitari byoroshye kumuvugisha avuga ko yari afite ubwishingizi bw'inkongi atagiye kurira mu myotsi agasaba ko ubwishingizi bwakagombye gukora bwangu bakaba bakwishyurwa bityo ntiyibasirwe n'igihombo nubwo bitoroshye agaciro k'ibyangirikiye muri iyi nkongi nubwo katari kamenyekana ku ruhande rwa nyirakabari wavuga ko bisaga amafaranga 2,250,000 z'amafaranga y'u Rwanda inkongi yatangiye mu saa tanu gutyo iturutse muri purafo tugiye kubona tubona umuriro urimo uraka ntabwo twavuga ngo ni iki cyabiteye ntiturabimenya ariko ubwo mu ntuza bari bukore turaza kumenya icyabiteye kuri asiransi yo turayifite asiransi twakoreshaga asiransi hari ibintu ndayifite hari n'iy'inyubako isoko ryose riri muri asiransi icyo usaba ubuyobozi bwa asiransi ukorana nayo ni iki kugira ngo bitaza kudindiza ibijyanye n'isanwa cyangwa no kuba wakwishyurwa bwangu kugira ngo unadukomereza ku mubare wabo wari utunze wakoreshaga umunsi ku wundi kuri ubu bagiye kuba ari abashomeri mu gihe ibyo bizaba bigikorwa icyo nasaba muri asiransi wenda ni uko twihutishiriza gukora ibisabwa byose kugira ngo isanwa rigende neza bikore mu buryo bwihuse abantu bakomeze ubuzima nk'uko bisanzwe kuko abakozi ni benshi cyane twakoreshaga urumva bose ubu ngubu ni nk'aho bagiye mu bushomeri kumara icyo gihe cyose barimo gusana icyo twasaba ni uko babikora vuba mufite abakozi bangana dufite abakozi 25 amazina Rurangirwa Felix Rurangirwa Felix turagushimiye cyane kandi mwihangane agaciro k'ibyangiritse ugereranyije hangiritse nk'ibintu bifite agaciro k'amafaranga angahe nubwo bitari byabarobwa byose bigeze nko ubaze n'iby'inyubako birimo bishobora kugera nko muri 2,250,000 gutyo mwihangane cyane urakoze bamwe mu baturage bavuga ko nabo hari ibyabo byangiritse kuko hari isoko begeranye ngo bitewe n'uko bagiye basohora ngo bataza kwibasirwa n'inkongi ariko inzego zigatabara bwangu dore kuko twagiraga twasanze inzego zitandukanye z'umutekano
n'abayobozi mu nzego bwite za leta bamaze gutabara hagikomeje ibikorwa by'iperereza kugira ngo bamenyekane icyaba cyateye inkongi n'agaciro k'ibyatikiriye muri iyi nkongi. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.